Yo fitness yawe ko none dukora ku buryo nanone ba récupérer ko nanone tujye kuba bombarda n'ibyacu bikivanga n'ibyo bavuyemo tujye musaro nawo twazabona so twagerageza kubijera volume nya y'imyitozo ariko nanone tukaba ibyo tubona by'ingenzi cyane bizatufasha muri izi matches zegeranye hari abakinnyi turi kubona bari kuza basanga bagenzi babo urwego rwabo rumeze gute ubwo yaba nka Ali urugero Muhajiri Emery bavuye muri Tasca tubwira abakinnyi bose uburyo uri kubabona muri imyitozo ngira ngo by'amaso nyerekane ni byiza ariko ntago nakubwira ngo wenda ijana ku ijana kuko Muhajiri yaje muri iki gitondo Emery yaje ejo niyo entraînement ya mbere akoze ari nawe niyo entraînement nabwo ya kabiri kuko buriya entraînement ya mbere ntago iba ari entraînement yuzuye bari nka entraînement yayo kugira ngo abakinnyi bongere basubirane mufate objectifs zanyu mufate indi gahunda muganire kuri gahunda mufite agusa by'amaso anyereka naganiriye nabo narabakurikirana mbere kuko yo kubahamagara ariko none mu minsi ibiri dukora imyitozo ubona ko bari hejuru kandi navuga ko imbaraga barazifite urabona ko hari ikintu bazadufasha hanyuma uratubwira kuri Imanishimwe Jabel ku mugoroba ubwo kinanga na Pierre na Kiyovu Sport bemera ko bisa nkaho agenda gatakana ajya neza bamwe bati ashaka kwagize n'ikibazo tumanye muri national amwe nk'umutoza mwamubonye gute hanyuma tubwire kwa Jihad ni twa mukoza muzabura muri Mozambique abandi kuza gahunda zabo ziteye gute ya Jabel nibyo ejo koko yagize akabazo arakomereka ariko ntago byarikene mu mabutu kwanasabye equipe ko ya muduha baratwemera baramuduha babaganga nabo bakoraga akazi kabo kuva ninjoro no mu gitondo bamubyukiyeho mu gitondo ntago yakoze imyitozo ariko ubu ngubu urabona ko yayikoze ngira ngo biratanga icyizere ko none ntago navuga ngo arasharije na kujana kuko tura ntago dushaka kumwa ko kumwexploita cyane turimo turagerageza kumukoresha bibice by'ingenzi kugira ngo turebe ko mu by'ukuri niba imvune ye itakomeza cyangwa se yahita inakira burundu hanyuma abandi bakinnyi bo navuga ko Salomo yahageze ndetse Kagere na Papi nabo muri uyu mugoroba bagomba kuba bahageze birumvikana ko bahita bajya kuri hoteli ntabwo bahita baza hano rero Jihari niho tuzahurira nawe i Maputo anjya mu kigahunda abashinzwe baturuka hanze bose navuga ko bose twakwizera ko bose bahari tubonye kevewe asoje imyitozo mvuga mushyizeho barafu mvune imeze ite cyangwa nakantu ntabwo ukomeye oya imyitozo nk'ingi buri wese urumva haba ari imishyaka ryinshi buri wese abashaka ko mu by'ukuri kwerekana ko ari hejuru buri wese abashaka kwerekana ko abishowe ibyo rero ntabwo byabura gusa nanone icyo twakwishimira nuko ni imvune ziba zigomba kubaho ariko zidakabije cyane kandi na Kevin ngira ngo yashatse gusubiramo mumubwira ko bitari ngombwa ariko kubibona urabona ko ntabwo ari imvune ikomeye ni contact gusa yawe bamukoreye ukaguru tubonye abayobozi ba federation ndetse no muri ministeri barabasuye bababwiye iki murinda mwasabye itangazamakuru abanyarwanda hanyuma tubwe na gahunda y'urugendo duheruka kumukuruba ko bagiye kwashakira indege z'abajyanika n'abagarura bigeze he abayobozi nk'uko bisanzwe mu nshingano zabo urumva ko nabo baje kureba imyitozo baje kureba ekipe uko imeze imyiteguro imeze gute birumvikana rero nka message batanze ni uku nanone kuhaba abasore iyo morale kubereka ko igihugu kiri kumwe nabo kandi babizeye ko bazakora ibishoboka byose ndetse nanone no kongera kubibutsa ko byose bishoboka ni inshingano ziba zitoroshye ariko zishoboka mu gihe abantu babyumva kimwe bashyize hamwe kandi nanone bongera kutwibutsa ko guharanira nanone ishema ry'igihugu mbere y'ibindi byose kugenda ni ku munsi w'ejo ariko kubera ko njya kenshi byanjye biba biri mu kibuga ntabwo ndamenya amasaha neza ariko amakuru mfite ni uko indege itazaboneka imwe twavugaga ishobora kuri special jet ntabwo izaboneka tuzagenda mu buryo busanzwe gusa turizera ko byose bizagenda neza bizakorwa mu gitondo gusa ko cyane cyane umuntu ashobora kwibaza amakuru twagiye tureba tubona ikiro cyo kirashyushye muragihoza gute no imyitozo y'intanga ntabwo byoroshye ariko nanone turagerageza kurwana nabyo nene mu mpamvu tugiye kare kugira ngo niyo minsi bituzamareho tubyo ko tuzitoza amasaha ya match nubwo bushiwe natwe tubwinjiremo ndakeka tutura abakinnyi dufite abakinnyi bashobora kwiadapta muri kondisiyo zarizo zose yego hano kirere cyacu hari igihe izuba riba ryinshi hari igihe imvura nayo inyuzamo ikagwa ntabwo rero
twavuga ngo kubera ko tuhadashyushye wenda bizatugora tugomba kwiadapta kandi turizera ko bizatugendekera neza bizatwara abakinnyi twabonye benshi muri bo amatetire y'imisatsi bari basanganywe ntayo bafite ari itegeko ryawe rivuga ko bagikuraho rwose naba nkubeshe mu by'ukuri pe sinaba nkubeshe mu ngiye kubwira ko hari amategeko ayo ntayo nzi kuko wajya no kwishyiraho ngira ngo nta muntu wavuze ngo mubishyireho n'ubushake bw'umuntu ni imibereho y'umuntu nanone ni ishwa z'umuntu yabishatse abikora cyangwa yashatse akabishyiraho uzatwara abakinnyi bangahe 23 mahirwe masa murakoze cyane.